Mwana wamvuye inyuma. Ari niwe uhazi. Hano ko ari kwa so, kuki wanga ko? None se Zawadi yahazaga ari kwasa? Hano ko nahaza ari kwa data, Zawadi we yaje ari nkana. Nese uyu se si nyoko bukwe? Yakaba yaragiye kwa mama wari hari rero. Nese kuki nyoko bukwe ntabwo wamuha karibu Ah, kabyari mabukwe kera, ubu se aracyari mabukwe? N'ukuntu yakwemeraga, David, ukuntu yakwemeraga avuga ati arashaka wowe. Wikwihakana ko ndi nyoko bukwe, ntago ndi mu byago, nta Hari aho byanditse mu mategeko se kuri mabukwe? Nta n'umugozi ndimo. Kingura nk'uko n'ubundi umwana Kwande hazi se? Ni kuri aha kwande? kwaswa. Ni kwa data. Ni iwawe se? Ubona uko abana bari abaki. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Nongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Manzi na Innocente TV. Nagarutse cyane uyu munsi nanone, nitaruye umujyi wa Kigali, ndatembera ndetse nza no muri gahunda ikomeye cyane, nza mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango. Mushobora kwibaza ngo nahaje mu bijyanye n'iki? Mukimara kubona uno mumama, uko byagenda kose muraza guhita mugira byinshi mutangira gutekereza. Uyu muramwibuka ko ari mama wa Zawadi cyangwa se mama Kibakwire, mwese muramwibuka neza cyane. Yaje kumpamagara ansaba ko uyu munsi twaza gufata urugendo tukazana hehe, ahangaha mu karere ka Ruhango, kugira ngo tube twajya kureba umwana we Zawadi. Ari mu gahinda gakomeye, ari mu kababaro gateye ubwoba, kubera ko ubwo ubu turi kuvugana amaze iminsi igera muri 3 adahura na Zawadi. Ngo Zawadi yaramubuze, yabinsobanuye cyane, numva nanjye binteye agahinda. Ndavuga ni nubwo wenda Zawadi yagiye agaragara mu mafuti menshi, ariko iyo hajemo ibibazo buriya nta muntu utagira impuhwe cyangwa se nta muntu utabyibazaho. Reka tutangire wenda atubwira ese byagenze gute, Zawadi yabuze yari ese nyine yamuburiye he, bimeze bite mama, biti? Amakuru ni meza, turaho. Murashima Imana? Turashima Imana pe. Kugeza kuri uyu munsi iyo umuntu aramutse ari muzima ashima Imana. Duherukana ku irayidi. Duhekana, uzi ko ari byo koko rega, maze gusaza. Ndabyibuka rwose, nza nikoreye ikaziye, nzanye na muzehe. Nibyo mwaje kunsura. Hanyuma rero mama, kare nibwo wamamagaye, nako ubwo mu masaha mu gicuku, numva wabuze amahoro, gusinzira byanze, umbwira ko uri mu gahinda gakomeye, ko umukobwa wawe mama Kibakure cyangwa se Zawadi wamubuze. Bimaze iminsi ingahe? Yewe, ubu hagiye gucaho amezi arenga 3. Umwana nagize gutya mbona afashe agakapu ke aba aragiye. Nawe rero ubuze umwana, burya nta mahoro ugira muri wowe. Mfite agahinda gakomeye, mfite agahinda gakomeye cyane wa muntu we, ntabwo nshobora kubona uko nkagusobanurira. Umwana wanjye yagiye ntazi aho agiye, arakuriwe, ameze nabi, ageze igihe cyo kujya kubyara. Urumva ntabwo ndyama ngo nsinzire. None nifuje Yari afite igihe gitoya cyo kuba yaba yibarutse. Yaraburaga amezi 2 cyangwa se kumwe hagati aho ngaho. Waba waragerageje kumushakisha no muri famille se? Naragerageje, nagiye kwa basekuru, njya aho mvuka ndahabura. Noneho ndavuga wahe byagenda nkajya gushakisha kwa ba David, kuko urumva ise barabonanye, na David baraba. Bivuze ngo ubundi atwitiye abantu barenga bane, atwitiye David, atwitiye muzehe, Muco nta kibazo ntabwo wabafata, atwitiye n'abandi bose bagiye bagaragara. Ubwo umunsi ubwo uri umwana azavuka ari uwande? Hagati aho ngaho ntabwo namenya ise w'umwana. Burya ngo ise w'umwana amenywa na nyina. We iyo uganire no Iyo nganiye na Zawadi ambwira ati ni uwa David. Ubundi akaba ari uwa Undi mwanya akambwira ko ari uwa muzehe. Ubwo rero Bivuze ngo nawe ntabwo aramenya. Ntabwo aramenya, kuko bose barabonanye. Ni ukukubwiza ukuri, bose barabonanye nawe. Ubwo ni umwana azavuka wenda asa nawe, nkavuga ngo umwana arasa nawe mu irugu cyangwa yarasa nande, nibwo tuzamenya ise w'umwana. Reka dutegereze rero turebe ese umwana navuka, Imana izamfashe nzabe mari. Ariko kandi nabwo ndabasezeranya ko uko byagenda kose Zawadi aho tuzamubonera tukamubona atarabyara cyangwa niyo yaba yaranabyaye, umwana muzamumenya, tuzamenya ese uyu mwana ni uwande. Ari ukuntu bavuga ngo umwana ari ukuntu avuka afite ishusho ya se, tuzaraba hagati y'abo ngabo asa nande, nibwo buriya tuzabimenya. Yewe nanjye niko mbikeka, ndavuga nti umunsi umwana yageze ku isi tuzamenya se w'umwana, kuko ntabwo navuga ngo ni uwa David, ni uwa se, ni uwa n'abandi bagabo wenda ntajyaga amenya. Umukobwa rero niwe uzavugira akavuga ati umwana ni uwa runaka. Bakunze ba Manzi na Innocent TV, ahantu murahibuka akakera murakibuka, muribuka ko ahantu n'ubundi ari hahani nahoze mbabwira kwa David mu rugo aho avuka cyangwa se kwa papa we, ku mugore mukuru, niho umubyeyi aje gushakira Zawadi ngo arebe niba koko ariho yaba asigaye yibanira. Tukomeze tugendane rero tumenye ese niho ari cyangwa ntabwo ariho ari. Birababaje ariko nanone tugombe amaye. David, turagusura ukahita ugenda. Mwari mwanteguje se? Urugiye se? Nari ngiye. Abandi bariyo se? Bande? Abo mu bana. Mama wa owe. Kuki se wumva ko bariyo ujya kuzaro wateguje? Yezu duteguza ko ari umuntu. Ngewe nzana nubwo nari nzi kuri hariyo. Ngewe rukuri Kigali, nawe wagarutse ku ivuko Kigali yarakunaniye. Urabaza ibyo ubona? Yaranze. Nsuba ndi he? Hano ndi si mu rugo. Njye kureba abandi bavandimwe. Ngo tujye kureba. Reka njye ko muze ari kumwe na Zawadi sha. Kuki muri kuki mwanga ko ninjiramo se? Nyamara mama umenya birashobora ko Zawadi yaba arimo hano. Arimo, ashobora kuba arimo. Kuki wanga ko twinjira? Yaba arimo birakureba ubundi. Ngo yaba arimo birakureba. Kuki mwabihisha? Kuki mwakora telefone ye? Zawadi ntabwo uri umunyamategeko wese ushinzwe iki mu buzima? Hano hari mama wiwe. Nanjye agahinda mfite niwe wakanteye. Umwana wanjye namushakishije ndamubura, arakuriwe. Nagiye mu miryango yose, urugendo rumuvana i Kigali rumuzana inaha. Nagiye mu miryango yose ndamushaka ndamubura, nkeka ko yaba ari muri iyi nzu. Kingura. Ese ko wabaga i Kigali wagarutse mu cyaro gute? Urumva mutabifitemo uruhare? Njye nagarutse ku giti cyanjye ku mpamvu zanjye bwite. Urumva aho Zawadi ari ni uhazi. Hano ko ari kwa so. Kuki wanga ko none se Zawadi yahazaga ari kwa hano niko nahaza ari kwa data, Zawadi wahaje ari nkana. Nese uyu se nyoko bukwe? Yakaba yaragiye kwa mama wari hari rero. Nese kuki nyoko bukwe ntabwo wamuha karibo kabyari mabukwe kera, usara cyari mabukwe. Nukuntu yakwemeraga David, ukuntu yakwemeraga avuga ati arashaka wowe. Wikwihakana ko ndi nyoko bukwe. Ntago ndi mu byago, nta n'umugozi ndimo, nta n'umugozi ndimo. Kingura nkuko nubundi umwana hazi aha kwaswa kwa data. Ni wawe sibona uko abana bari abake nukuri gusubiza umubyeyi nk'uyu ntabwo ari wanjye, ni ugushakisha. Ntawe uhari rero, genda ushakira ahandi, ntawe uhari. Nukuri kubwira umubyeyi nk'uyu bari kumbwira ko ari aha, ubwo basanga yarangaye yaragoye kugasuka buza gushakira hano ngo niho hari, ntawe uhari. Ugiye kumakanya. Ubu najya kuri polisi naza nagura urugi barukuraho kandi nkamuha. Genda ujye kuri polisi, ubwo iyo byanze nyine twifashisha izindi nzego zirenze ubushobozi bwacu. Hano ni mu rugo, ni kwa papa wanjye, mfite uburenganzira bwo kuhafunga nanga simpafunge, mfite uburenganzira bwo guha umuntu karibu simumuhe, urumva? Ngo mutegereze rero aza guhe karibu noneho. Ngo mutegereze aza guhe karibu. None se niba atarimo koko wareze tukinjira hanyuma ubusobanuro burenze ubwo nkuhaye n'ubuhe nta urimo. Rega bafite akababaro afite we ntiwakumva. Nawe mwana aranakuriwe rega hari mu minsi yanjye. Muri ako kababaro kawe rero reka nkufashe nkubwire ijambo rimwe, ntawe uri hano, ugenda umushakira ahandi. Hehe handanye. None se David buretse tugendane neza. Ndetse David oye uheruka buretse kurenza wowe wamubyaye se. Aya wivuga gutyo, nawe wivuga gutyo. We muherukana cyane, nyine muherukana cyane. Wimbaza ubusa. Wowe Zawadi uheruka kumubona? Ntawe mperuka, nta n'amakuru yenzi. Baza mama we. Bari mwarabaga muri kumwe, nge ubwo mperuka kumubona mwari kumwe. Ubu ubushize wowe ntitwari kumwe. Ubu wari kumbaza amakuru yawe nari kubanyaze. Arakorega mujungwaho untunguye utananteguje. Uri umwe wo bagiye kubyarana. Ya kubyarana nande se? Nawe. Jese mfite umugore nararongoye. Mfite umugore nararongoye waranshingiye. Ntawe ntabwo mwabanye. Ntawe nabonanye nawe. Namuteye inda igice kimwe, papa wagakomereza nakamutera inda ikindi gice. Ahubwo umwana azavuka ari uwanjye. Akabigaseka nakeza. Ejo umwana navuka uzavuga ko ari uwawe. Ahubwo niwe uzahari. Ibi byose biri gukora urabizi. Wapi? Niba utazi ahari uri umwana wawe, ninjye wabaza ahari. Amezi 3 naramubuze. Ujya gutanga itangazo kuri radio rero. Ndaryama sinsinzire nkarara mpagaze. Ntacyo reka tu. Jihorere bro, hano ntiwemerewe kwinjiramo. Najye gutanga itangazo kuri radio, umufashe umwereke uburyo batangamo itangazo arangishe. Siko bimeze? Ntango mugende mwandika icyapa ku muhanda muvuge ko hari umuntu mwabuze. Nese ubwo kunde we nta n'ikibazo biguteye David. Nta ni kunde wagira ngo nta nubwo nta nicyo bikubwiye. Ariko bifite ishingiro. Sindi mama we. Nese kuba umuntu mwagiranye ibihe nka biriya aka kanya yaba yabuze we ntabwo binagutera. Twarabigiranye ariko byararangiye. Si ibintu byumvikana. Undi busobanuro ushaka nubuye. Nyuma yuko umutagahinduka mu kinyuma mwana mufite ubukwe, nyuma yakakwizirikaho bikagenda uko kose none nuko bigenze. Nta gahinda namuteye. Mumwitiye kumushimuta mukajya kumugira nabi. Shemo. Tutabona zawa arimo zahabu. Izabazwa wowe. Ubuzima bwe ntitububura. Amakuru narayanetse arahari. Narayanetse neza neza ku mwana wanjye araha. Kandi ndahava mbimenye. Wase ni gute yaba atarimo? Ni gute mba twumvikane manuka hano. Ataza se mu Rwanda. Hano ntago ari wawe. Ahubwo ugenda hariya. Bakwise man. Tamerika man. Ase ngo butumye ngwamo hano man. Nyine utumye ngwamo hano. Tumye ngwamo hano ubu byagenda gute? Agenda aho gukima mushaka kugira abantu nabi. Ko namwe mwazabibazwa. Namwe mwazabibazwa. Ana hiye. Ndigushaka hano naca. Cana. Iki gipangu hari itafari washyizeho. Ako nawe nuko. Hari itafari washyizeho. Nawe nuko ari. Uje uvuga ko ari kwandese. Wa David, wa David. Ni byiza rero. Niba ari wacu uzagira iwawe ari uko nawe wubatse. Kandi ukubaka byarakunaniye ko uburaya. Reka ngufashe ikintu kimwe rero. Ngufashe ikintu kimwe, sibyo? Inzira yakuzanye urayizi. Yicemo genda. Iravuga. Twicamo tumaze kumenya ese umwana. Oya. Uyizi. No mu byagahinda afite. Uzi kubyara umwana agatwara inda uza ababyeyi banjye aho agahinda bafite ukamubura afite uza aho baragahinda bafite isiko uriya bari mama wawe ko twamubuze we oya agahinda dosiye mama wawe we byagenze bite ko amakuru nayo najya reka na nyina agenda afite ishingiro nguwo David abonye abanye na Zawadi isaciye inyuma abanye nawe wongera uragira ibiki urumva agahinda afite go mukecuru wazamuma rwose nyine kumenya umuhungu we ngaho wese baramuhurira ku mugore umwe ko waje witwaje agahinda wazanywe n'agahinda wazanywe no gushaka umwana wawe wazanywe n'iki agahinda yanteye agenda nakubwiye fata igikarito wandikeho ko Zawadi ndarangisha umwana witwa Zawadi yarabuze yaburiye aha naha ushyira hara ku muhanda ushyira nimero za telefone nuko uvuze umwana wanjye mubu neka nkubwire sindi kugushinza pe ariko nkurikije icy'amaso ari kunyereka uza hano Zawadi ari wowe suri Imana n'abantu bantu bacu bantu bamanze na Innocent TV abazi Zawadi mumbabarire papa wari he ari hano nimumvangire niviriye gusenga ku cyumweru papa wa David we ntago nawe naramubuze agiye kumushaka ndamubura ngize Imana David ndamubonye kandi amakuru akampa ko ahari none se uburi kumbaza urambaza umwana wawe umbaze papa wanjye uramushinzwe papa wanjye wamenye ibyawe byanjye ndabizi wamenye ibyawe n'urubyaro rwawe n'urubyaro rwanjye ngomba kubimenya nakugira inama yoroshye tanga itangazo nangwa ufate igikarito wandika amazina ye n'inimero za telefone ushyira kuri kaburimbo ese bwo biramutse bimenyekanye cyangwa se tumenye ko ari muri rugo rwawe byagenda gute nanjye we nibyo nibaza arimo niyo mahirwe yawe none ntawe urimo rero mubuze ako hano tugatinda ku kantu ko kwanga ko twinjira kuko ushobora kuba tubonye ukaza utanguranwa ukaza kudutangira hari kuki aho wari ugiye kutagiye yose aho wari ugiye kutagiye niba koko wari ugiye mwebwe muranteye muze muje wanjye mu rugo ntimwakomeza inzira twe tumwishare niba koko wari ugiye kuki utakomeje ngo ujye aho wajyaga utureka natwe tujye aho twashaka kujya kwande ngo mukomeze mugenda mwashaka kujya ariko tuje gusura famille ya hano wowe ntabwo tugushaka igizwe nande iyo famille igizwe nande wowe ntabwo tugushaka no gusanga bose nta bagihara n'iryo hari oya twumvikane hano nyine winkurura nk'imbobo ntiwemeye nyine winkurura nk'imbobo ano winsunika gutanga amakuru ntago ari itegeko sibyo nagoze ko wahana ufite uburenganzira bwo gusaba amakuru ayo washakaga nayaguhaye ubwo ibindi urimo ni ukurengera siko bimeze uko nkubona birashobora kuba wabuze hano Zawadi ari. Kubera ko utahazi na rwasakuze uvuga amagambo angana gutya. Sindi mama we, sindi umwana we. Kuko ufite n'agahinda uvuga ati Zawadi ese ko kuba ahantu ari amerewe ate ibintu nk'ibyo, ariko wowe do akambaza amakuru ati amakuru ya wa mugore wanjye ntawe ukibi mu rugo iwawe ko mperuka ari iwawe, ese birameze gute bige ibyo muvuga byose ni amatakirangoyi wa mubyeyi we, ni amatakirangoyi ibyo urimo. Twumvikane, ndababaye, twumvikane kingura hano nyine kwande, ariko mugira ubuyobozi kwande ushobora kujya kunyereka kandi ibi bintu muzabizira mbikwereka se ngenda ashinzwe, ahubwo ca hano mugende birabafasha. Ako wese niko mubyeyi utamukubita hasi ukabizira mano nyine mano hagati mwubahira kuba reba hano hose yaturutse za Kigali nasubireyo Kigali za Nyamirambo mana akaza mu byaro nk'ibi byanyu, ako nk'ubu nsunitse ukanura hasi wavuga ngo iki? Kuri uwo mumama ubaho uwo mumama nyine wenda usunike njye ariko reka uwo mumama ntabwo ninjiramo wumva uyu musunika mwazanye mufashe musubireyo gira vuba vuba ntabwo wawe njyamo wenda mu bantu muretse wenda mwubahe Imana ibintu byose ni wowe bitera mwe gateranye gutetse ngewe niko uraducika ariko ujya he uraducika ujya he waje ugasa man muretse mano wamvuye inyuma cyari cyinshi rutayirukuye uramukaritasi ariko uko byagenda kose uramugije amazi ahantu Zawadi ari kuki yanze ko twinjira se kuki yatubonye akaza kutanguranwa bwira mu mama ze twigendere mama nguro twigendere bwira mu mama basigaranye mubwira ze twigendere mama ako nkabura akamuhirika akikwita muri ariya mazi ko yamuzira ko yamuzira koko hakaba n'insoza tujye kubareba abakunzi ba Manzi na Innocente TV reka njye gukurikirana ndebe ukuntu bimeze menye mama wa Zawadi ibyo asigaye hari yakora we na David kubera ko aranyirukanye n'umukecuru amwirukankana ariko ntabwo namenye ngo bigenze gute bishoboka ko umumama ashobora kuba yikubise hasi reka njye kureba tubonane mu biganiro bitaha bye bye.